Umunyechad Mayinamahama yiga amasomo y'ikoranabuhanga mu ishami rya computer science muri Nesi Ruhengeri. Avuga ko atewe ishema no kwiga mu Rwanda. Positive one, first of all, educational system. Icyambere ni imyigishirize igezweho, cya kabiri ni politiki. Iri umunyamahanga barakubaha kandi ni byiza. Ntabwo biga igihe kirekire mu Rwanda, kandi amashami aba muri za kaminuza zo mu Rwanda ntabwo aba mu bindi bihugu byinshi bivuga igifaransa. And this one is not available everywhere, for example in francophone countries. Iba bihurizaho n'umunyasudani y'Epfo Catherine Banistororo wiga mu ishami ry'ubwubatsi wishimira imyigishirize n'uburyo abanyarwanda bababanira neza aho bacumbitse ndetse no mu mashuri bigamo. I've decided to study here in Rwanda. Nahisemo kwiga mu Rwanda kubera imyigishirize yaho, umutekano n'uburyo bakira abanyamahanga. The security, the environment is so secured and it is so welcoming. Bavuga ko biyumva nk'abari iwabo kandi bigishwa gukora cyane ku buryo bizabafasha mu gihe kiri imbere nk'uko bigarukaho n'umunyekongo Safari Gradi wiga mu ishami ry'ubwubatsi. Les choses se passent bien. C'est comme à la maison, il y a pas grand-chose. Ati hano ni nko mu rugo. Nta kibazo wahagirira ngo nuko utari umunyagihugu. Ikindi kandi hano nta kujenjeka mu myigishirize yo mu Rwanda kuko bakwigisha gukora cyane. Ibyo nivyo by'ingenzi bikenewe hirya y'ejo. Ça c'est qui est le meilleur pour la nouvelle génération. Nous devons travailler pour avoir beaucoup plus. Kuri bagenzi babo b'Abanyarwanda bavuga ko bishimira kwigana n'abanyamahanga kuko bibafasha gusangira ubumenyi. Bisanga muri societe, bari muri activite z'ikigo, bayoboye ibintu byinshi bitandukanye mu kigo, bari mu mikino, baranatsinda mu ishuri. Abantu biyadabuse cyane, nge banantangaje bamwe muri bo kuko bari adabuse ubu ngubu turigana amasomo baratsinda. Umuyobozi wa Nesi Ruhengeri Padiri Dr. Baribeshya Jean Bosco avuga ko umubare w'abanyeshuri b'abanyamahanga baza kwiga mu Rwanda ugenda wiyongera. Turishimira ko abanyeshuri biyongera, ni ikintu cyiza tugomba kwishimira. Abanyamahanga bakaza mu Rwanda, dushaka kugira ngo baze bavome ubumenyi mu Rwanda. N'abanyarwanda bagahumuka, bagahura n'abanyamahanga, imico myiza y'abanyamahanga nabo bakayigira, bakamenyera gukorana n'abanyamahanga bakoresha ururimi rw'icyongereza duhuriyeho twese. Kugeza ubu muri Nesi Ruhengeri higa abanyamahanga 251 bakomoka mu bihugu 16 abiganjemo nabo mu Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Sudani y'Epfo, Chad, Nigeria, Mali na Liberia. Tuyishime Jadofis mu karere ka Musanze.